uri mu banyarwanda bake bize amashuri menshi ariko hari ikintu binyeretse binyeretse ko amashuri atanga ubumenyi adatanga ubwenge yo 2028 haravuga ngo kumenya imana ni ubwenge kuva mu byaha niko kujijuka warizura minuza wahawa makuru menshi wuzuyemo ubumenyi ariko nta bwenge iwabo nabana bafite ubushobozi kuko ntabwo ari abantu benshi mu Rwanda umwana arangiza koga imodoka ikamutwara ku ishuri hageze gutaha imodoka ikamutahana kandi la Colombier ni kigo kita gihenze mu bigo bihenze nabana iwabo bafite ubushobozi bisobanura ko uko gusharirwa n'ubuzima suko yarabuze ibintu byari bihari ahubwo yarabuze ikingenzi nico mu gifaransa bita avoir tout sauf l'essentiel kuba ufite byose ariko kabura ikingenzi cy'agakiro uwo mugabo rero yabishize mu ishusho yo gukunda umwana ariko yashaka kumurya ntabwo ari urukundo giye maze kubimenya nabimenye kuko kubwa impamvu zibiri icyambere uwo mwana yagiriye ubuntu bwo kumenya Yesu ntabwo yarafite uwo mugabo yaje mu ishusho imwereka ko muzaniye urukundo ariko nimwe bibiri ivuga ngo kwambara uruhu rw'intama ariko uri kirura ubisega uwo mwana yari yagize ikibazo gikomeye ariko agirirwa amahirwe yaramaze kwizera Yesu buri umenye Yesu hari ikintu bikuvanamo kurarikira ibintu biri materials kuko nibyo benshi bashukisha ababana niyo mpamvu mu mutima we ntabwo yakiri ibyo umugabo yamubwiye ariko yisanga mu kibazo gikomeye kuko umugabo buri gihe musaba kumusura uwo mugabo yari inshuti cyane ya papa w'umukobwa umubyeyi w'umukobwa bari inshuti cyane noneho kenshi akanabimusaba sahari igihe yabasuye akavuga atari kuza nsura ryari icyabaye umukobwa yisanga hari ikibazo ntashobora kubwira se icyo umugabo agamije ko yarakimenye yes kain guceceka uwo mugabo amutesha umutwe buri gihe amusura ku ishuri ama message amwandikira none umwana angisha inama arambwira ati nabuze igisubizo abisobanuriye ndamubwira nti it's okay uzamubwire kuzamusura tuzajana dupanga gahunda yo kuja kureba wa mugabo ari kuzacicika ntuzaye mubwira uburyo twabipanze twagiye iwe mwira umwana yarafite ubwoba ndamubwira nti nituhagera uzafata ijambo mubwire ya magambo umubwire uti wangaragarije urukundo ndabigushimira ariko nifuje kugira inama pastor kuko numuyobozi wanje numva nifuza kumicya bitekerezaho noneho uhita umubwira ko nta nama nakugiriye nifuje gutanga inama turi hamwe twese uhita umpa ijambo nuko twabikoze twasuye wa mugabo tugeze iwe araza yinjiye agwa mu kantu kuko ambonye yarazi kuhasanga umukobwa gusa noneho yicaye nibwo umwana yafashe ijambo abisubiramo kwa kundi twabivuganye ahita mpa ijambo ampaye ijambo nabajije ibibazo bitatu wa mugabo naramubaje ntese muri kino gihe nindurera nindurerwa ikibazo cya kabiri naramubaje nti kuko yari umugabo mukuru navuga ko ashobora no kunyita umwana we yes uwo mugabo ndamubaza ntese nkanjye nk'umuhungu wawe numurage unsigiye urambwiye uti pasta mwana wanjye nugira urugo n'abana uzitware nkanjye kuko uwo mugabo afite urugo rwiwe afite umugore n'abana bari kumwe ubwo bo baba hanze baba US ariko we yagumye ino noneho ikibazo cya gatatu cyari ikibazo kivuga ngo nk'umubyeyi w'umwana w'umukobwa ese uri mu bafite gahunda yo gusenya ejo he hazaza cyangwa uri mu bafite gahunda yo kubaka ejo he hazaza heza byari ibyo bibazo bitatu namubajije
yaracicitse areba hasi ubona yabuze uko avyifatamo na ya magambo namubwiye ndangiza naramubwiye nti Imana yaremye umuntu wuzuye nta nubwo yamushyize ku isi kugira ngo ikore experience oya yamuremye yuzuye yamuremye afite ibyangombwa byose ahubwo ikibazo kiba ni hano nabigereranya bari abana bitabaswa ababyeyi bakubita abarimu barakara hari igihe usanga umwana ari victim y'ubuyobozi budafite amakuru budafite kwa kuri reka tusuze mwese modukurikiraho muri hirya no hino ku isi Imana ibaho umugisha murakoze cyane nge nitwe Kuzo Emmy ngire umugisha kandi kumwe namwe munyewe tubandi tusenge hanyuma tuze gukomeza data turagushimye ko umubyeyi imbabazi tugushimye ubuntu bwawe n'uburinzi bwawe kuri twe tudakesha gukiranuka kwacu ahubwo dukesha imbabazi zawe n'ubuntu busaga watugirira ahubwo icyubahiro uyu muyoboro uduhaye kugira ngo tunyuze mu byinshi abantu bakwiriye kumva no kumenya niwe wenyine wadushoboresha kugira ngo bibashe kugira icyo bigira cyangwa bikora ku mitima y'abantu umuntu wese ureba iyi video mu umugisha kandi umuhaze kugira ngo abashe kubona ibikwiriye muri we kenshi yari ubwo twifuza ibyo dukeneye ariko wowe nk'umubyeyi uduha ibidukwiriye kandi bifite umumaro ubiduhera ubuntu kuko uri umurengezi maze umugisha wawe ube kuri twe gukomera kwawe kube kuri twe maze ubwiza bwawe ube kuri twe umugaragu wawe tugiye kuganira ntaba ari we ahubwo akoreshwa na mwuka wera washize muri we kugira ngo igihe nk'iki atange ibikwiriye byose tubisabye twizeye mu izina rya Yesu Kristo urakoze amen amina tugira umugisha wo kubana muri uyu mwanya nge nitwa Ikuzo Emmy hanyuma ndi kumwe n'umukozi w'Imana umupapa Imana yagiriye neza ariko rivuze kubyivugira mbere yuko tuza kuganira ndashimira abantu bose bakoze subscribe kuri channel yacu Imana ibaho umugisha mwarakoze cyane hanyuma naho utarayikoruye ikore ukore like share ni inkunga ikomeye urawuduteye niba hari ikibazo mvuga mubaza uraza muri comment mubaze cyangwa se niba hari igitekerezo wifuza gutanga nacyo uragitanga munyemere tumwakire hanyuma atangira dusuhuza natwibwira tumumenye nyirizina tuze kutsanganya amatsiko y'uyu munsi karibu Emmy urakoze banje ku nanjye gusuhuza kuramutsa abari ho badukurikirana nitwa Kahala Pasteur nkaba nishimiye kuba muri Ihumure TV yes kandi hamwe n'Imana ndizera ko turi bugirane ibihe byiza numupapa numusore ndumupapa ndumupapa mfite urugo yes wow hanyuma uyu munsi tubonanye bisa naho ari ubwa mbere tubakiriye ku Ihumure TV impamvu tubakire nuko tugira byinshi dushaka kuganira twamenye neza ko hari ibyo Imana yabashizemo njye nkunda kubwira abantu ni Imana ifite ukuntu itegura buri muntu ifite ibyo imushizemo bizagirira abantu umumaro namwe rero habye Imana yabanyujijemo bizagirira benshi umumaro ariyo mpamvu tubakiriye muri uyu mwanya hari umugani w'umunyarwanda yaciye avuga ngo uburere buruta ubuvuke na n'ubu ngubu sindarangiza kusesengura uwo mugani ariko ngira umugisha wo kuba turi kumwe muri uyu mwanya niyo topic nshaka ko tugarukaho turareba mu buryo bw'umwuka impamvu abantu bashobora kuba bapfapfana si bose ariko barahari barezwe gute bateguwe gute ese bavukiye kwande barerwa nande bakura gute hanyuma se koko babatuwe n'ijambo hanyuma ariko tuze no mu buryo busanzwe buri fisika abantu babona aho bavuga bati umwana wo kwa runaka ko yavukiye mu rugo rwiza agakura nabi ese ko atavuye mu musaruro ahubwo asanga abandi bavukiye ahandi tutabona hatagaragara ubwo bavuze ngo Yesu yavukiye mu muvure kandi aba umwami kuki uyu we yabaye umuntu ukomeye yarezwe nande ariko hari impano nsa naho nkuziho uri umuntu ukunda gusa naho usesengura ukagaragaza ukuri mbere yuko twinjira mu kiganiro cyacu nyirizina Pasa Clara iyo bavuga ukuri ubundi baba bashaka kuvuga iki ukuri
natanga igisubizo ngendeye ku rugero kandi tukanabihuza n'inyito ya kino kiganiro uburere buruta uvuke nawe ntibeshye ubundi umwana yavutse akeneye umuyobozi kandi umuyobozi we ni umubyeyi noneho ngiye gutinda kuri ino jambo umuyobozi ndikunda mu Kinyarwanda iri jambo umuyobozi biratandukanye n'umutegetsi iyo bavuze umuyobozi umuyobozi bisobanura harimo ibintu biri mu indani navuga biza kudufasha kumva neza kino kintu umuyobozi ariho kuko hari uyoboza kandi uri hayoboza nuko atazi inzira umuyobozi impamvu ariho nukugira ngo ayobore wa wundi uyoboza amuganisha mu nzira nziza kandi kugira ngo uyobore umuntu umuganisha mu nzira nziza nuko iyo nzira uyizi exact bihuje rero n'ikibazo wambajije ukuri ni ya makuru akuyobora mu nzira nziza ni nayo mpamvu Yohani 14:6 havuga ngo Yesu ni nzira ukuri n'ubugingo rero niko mbyumva umwana yavutse avuka hari ubuzima bwiza umubyeyi yifuza ko abamo uwo mwana yavuka umubyeyi w'icyamwifuriza nuko aba mu buzima bwiza bisobanura iki rero yavutse atangiye urugendo kandi ni urugendo rurerure ugo rugendo akeneyemo ya makuru azamufasha gukomeza ya nzira imuganisha mu byiza iyo rero agize ibyago umwana yagize ibyago akayoborwa n'umuyobozi wayobye wa mwana na watakaza icyerekezo ndumva mbishyize mu magambo make ari cyo gisubizo natanga wa mubyeyi anezerwa ryari umubyeyi ikimunezeza ni gihe areba ubuzima bw'umwana akabona intambwe ku yindi umwana we agana muri bya byiza umubyeyi yifuzaga yes nicyo kihe umunezero umubyeyi intambwe muri gwa rugendo intambwe ku yindi umubyeyi yareba umwana akabona umwana we ari mu cerekezo kizima ari mu nzira yemeranya neza na bya byiza umubyeyi yamwifuriza noneho bijya bishika mbihuje n'inyito y'ikiganiro ngo uburere buruta kuvuka iyo uvutse umwana avutse akagira ibyago akisanga mu maboko y'umuyobozi ariwe wa mubyeyi ufite amakuru apfuye udafite kwa kuri nabigiranya n'iki ngiki nabibonye hano hanze iyo nganira n'ababyeyi nkanjye hari igihe umubyeyi arakara akabwira nabo umwana hari n'abakubita abana babo hari ibintu bibiri njya nifashije nabwira nti ubundi Imana nta muntu yaremye ari umuswa Imana yaremye umuntu wuzuye nta nubwo yamushyize ku isi kugira ngo ikore experience oya yamuremye yuzuye yamuremye afite ibyangombwa byose ahubwo ikibazo kiba ni hano nabigereranya bari abana bita baswa ababyeyi bakubita abarimu barakara hari igihe usanga umwana ari victim y'ubuyobozi budafite amakuru budafite kwa kuri
kuko twabonye ko ukuri na makuru agufasha kunyura kuba mu nzira nziza. Urugero dufate nk'ifi, ufashe ifi ukayivana mu mazi ukayishyira ku butaka. Iyo uyirebye igenda ubu ni ifi ari nyantege nke cyane. Iye mu buzima butari ubwaje. Nukuvuga iki? Hari abana bahura n'ubuyobozi bubashyira mu mwanya utari wabo. Nabigereranya na yafi. Bakuye mu mazi bayishyira ku butaka. Nugasanga kuko bwa buyobozi budafite kwa kuri twavuga. Umwana umuvanye hahantu he. Bumushize ahatuma ubuzima bumukomerera. Adashobora ubuzima bumusharirira. Hari n'abana bishika ugasanga mu nshingano mba mungira inshingano zihumuza n'urubyiruko cyane. Ugasanga umwana anyura umugi, umwana yariyanze, nta kindi kibiteye ari mu buzima butamuha umunezero bumushaririye. Navuga ko ni yafi bavanye mu mazi iri struggleinga ku butaka ishaka igisubizo, kandi igisubizo ni kimwe, ni uko ivanwa ku butaka ikashyirwa mu mazi. Nicyo rero navuga. Ikindi ntangaho urugero, dufate Emi uvuye Kigali muri Nyabugogo. Ufashe Virunga uyinjiyemo, noneho urazi ko Virunga zigana Gisenyi. Uri mu modoka utangiye kubaza chauffeur pilot utari ko se ko tutari twagera kuri yanzu igaragaza amateka y'igihugu. Yanzu unyuraho urabona iyo giye Butare. Hari inzu ndangamurage. Sibyo? Utangiye kubwira pilot ariko wankoreye ibiki ko twatinze kugera kuri yanzu ndangamurage y'u Rwanda. Noneho ugasanga uri ubangamira utwara imodoka. Ikibazo siwe wafashe imodoka itariyo, kuko imodoka wafashe ni igufasha wenda nawe ushaka kuja kureba ingagi. Aho ngaho ushobora kubona ingagi. Ntabwo uzabona yanzu ndangamurage. Hari abantu rero bari muri ubwo buzima yibaza impamvu atari habona ikintu, yibaza impamvu atagera ku byo ashaka, ubuzima bukamusharirira. Kandi ikibazo nabigira n'icyo ngicyo, inzira yafashe, inzira yanyuzemo, imuha makuru yemeranya n'agace ya nzira inyuramo. Ntabwo ashobora kubona amakuru ahabanye n'inzira n'agace ya nzira inyuramo. Ntibyashoboka. Ntabwo ushobora kubona inzu ndangamurage mu gihe wafashe imodoka ikunyuza Ruhengeri ikuganisha Gisenyi. Ntibishoboka. Kugira ngo ubone inzu ndangamurage nuko ufata volcano ikuganisha i Butare. Kuko wagiye habayo ingagi. Ya. Nicyo kindi navuga. Byose bigaragaza kwa kunyura mu nzira itari yo bitewe no kutamenya ukuri. Kutagira ya makuru nyayo akufasha kunyura mu nzira nziza. Ugomba kunyura. Yes. Pasteri Karara. Rimwe na rimwe wenda twinjiye noneho muri cya kiganiro nyirizina cy'uburere buruta ubuvuke. Reka tuze nk'abibanda muri spiritual. Okay. Mu buryo bw'umwuka. Kuko isi irimo irarohama. Hari umuririmbyi yavuze ngo iminsi irahita vuba, kandi uko ihita niko benshi bapfa batamenya umukiza Yesu. Yes. Pase nuko abantu batamenya umukiza Yesu, nuko batamubwiwe, nuko bamubwiwe nabi. Impamvu ni iyihe ishobora gutuma abantu benshi bapfa batamenya umukiza Yesu? Ni impamvu navuga zitandukanye, aho ngiye kuvuga zibiri. Impamvu ya mbere, umuntu ari hagegwaho n'ingaruka
zivyabaye atari yabaho gute ikiremwa muntu cyateye umugongo imana kandi iyo uteye umugongo imana iyo wihakanye imana uwo baye deconnecte ku isoko ndaguha urugero emi impamvu giyewe mvuga ko ndi umunyarwanda nuko namenye makuru yabo nkomokaho buri umwana uvutse atazise abari ibyago abana nkabo imani batabare ibabe hafi gute uwo mwana yakuze uwo mwana yakuze umuntu akaza akamubwira ati uwo mwana yakuze umuntu akaza akamubwira ati namenye ko so ari umunya ari umusomaliya umwana ashobora kubyemera kuko aracyashakisha umubyeyi wariwe noneho mu gihe ari mu rugendo ashakisha umubyeyi akaza ndamubwira ati oya namenye ko so ari umukongomani nuko uvuga iki muri uko kutamenya isoko bikwambura identity yawe urayitakaza iyo utakaje ya identity ikikubaho niki bituma utamenya uwuriwe iyo rero utazi uwuriwe hari ingaruka bikugiraho ndaguha nk'urugero kugira ngo ubyumve neza ntubona nk'ubu ngubu umwana w'umukuru w'igihugu cyacu twubaha umwana we hari ahantu adashobora kwicara hari abantu adashobora kugendana nabo hari ibintu adashobora kuvuga hari imyitwarire adashobora kubamo kubera iki azi ahakomoka azi uwo ari we ibyo bihita bituma imyitwarire ye imivugire ye ibyo akora bishingiye muri uko kumenya uwo ari we azi isoko impamvu urugero buriya i Burayi hari ibintu by'ubutinganyi ubutinganyi ntabwo ari uko Imana yaremye umuntu ni umwuka ufite isoko yo gutera umugongo Imana no kutemera Imana kubera iki nk'uko twabivuze iyo uzi isoko uzaho komoka kumenya uwo ari we ibihugu bikize mu mashuri hari igice bigishamo bavuga ko umuntu adakomoka ku Mana icyo bita evolution bavuga ko umuntu ataremwe ahubwo ni ibintu byagiye bihinduka bigeraho haza kuvamo umuntu ni nayo mpamvu niyo ubwikanyi ahantu hagiye haba ubwikanyi ubu n'ubutumwa burimo ikinyoma n'ahantu habaye ubwikanyi inyigisho itangwa n'inyigisho itangira kugaragaza ko umuntu ari ikintu urugero hari inyenzi muri Israeli hari indi shusho hari indi zina bise umuntu kugira ngo nugenda kumwica wumve ko ntabwo ukoze ikintu gikomeye ntabwo ukoze ishano niho gukandagira agasimba ubwo butumwa rero bwaratanzwe mu mashuri ko umuntu adakomoka ku Mana ariko ni bwa butumwa bukuru umuntu ku isoko y'ubuzima ariyo Mana ikiba rero icyo byaba byari niki ngiye bigeraho haba ikibazo gikomeye crise d'identité gutakaza kutamenya uwo uriwe niyo mpamvu bigira gutya akavuga ati ariko nge nshobora kuba ndi umukobwa kandi ni umugabo ariko atangiye kwibona ari umukobwa aracyishakisha ariho ashakisha kumenya uwo ari we isoko yabyo niyo ngiyo ni ikiro navuga naheraho umuntu guhakana Imana gutera umugongo Imana ingaruka byamugizeho yatakaje identité ye arishakisha bamwe mu Rwanda akavuga ati okay yewe ndi umuhutu wino akavuga ati oya twe turabiga aho ati ekwe mu gihe cyashize bamwe bumva bafite ishema kuko ari abangulofone umuntu aracyashakisha uwo ari we ndiki niyo mpamvu yiyidentifia yita amazina menshi atandukanye bitewe n'igihe icya kabiri rero harabahawe inshingano zo gusubiza ibintu ku murongo n'abizera Kristo abizera Kristo nibo bahawe inshingano
igitabo cya kabiri cy'Abakorinto 5:18-20 haravuga ngo Kristo yunze Imana n'abantu none hatanga aho aduha umurimo wo kuyunga. Nukuvuga ko Yesu urufugwe gunze Imana n'ikiremwa muntu. Inshingano yaduhaye twe tumwizera no kugira ngo ayo makuru tuyageze ku bantu. Ikibazo rero aho kiri ni kingiki. Nuko abantu kubera gutinda mu madini, kubera gutinda mu byashyizweho n'abantu, bagize amakuru akomoka ku bantu bayitiranya n'ukuri kwa Kristo. Ngiye kubikwereka. Ubundi ubutumwa bwa Kristo bwitwa inkuru nziza. Iyo wumvise inkuru nziza ikurema mu icyizere nawe gukura umutima. Inkuru nziza ntigukine yigusubiza mu imbaraga. Inkuru nziza iguha kuruhuka. Niyo mpamvu muri Matayo 11:28-30 turavuga ngo muze abarushe n'abaremerewe mbaruhure. Kuko ni inkuru nziza. Iyo nkuru nziza rero iduha ayahe makuru. Naha ngaha mpise ngaruka aho twahereye ku kibazo wambajije kukuri. Muri Yohani 8:32 haravuga ngo muzamenye ukuri, ukuri kubabature. Ni inkuru nziza kuko umuntu arabaswe akeneye kubaturwa. Iyo ni inkuru nziza. Ikimubatura rero ni iki? Ntabwo ari ukuri. Ikimubatura ni ukumenya kwa kuri. Kuko haravuga ngo muzamenye ukuri. Muri mako umuntu abaturwa no kumenya, ntabwo abaturwa n'ukuri. Ntabaturwa nicyo kintu nyirize. Abaturwa no kumenya. Kandi uko kuri batubwira ninde ni Kristo. Muri make ubaturwa no kumenya Kristo. Ntabwo ubaturwa na Kristo, ubaturwa no kumumenya. Niyo mpamvu muri Yohani 10:17 baravuga ngo kwizera kuzanwa no kumva. No kuvuga ko hari amakuru. Hari ukuri ugiye guhabwa. Ayo makuru kuyamenya nibyo bihita bikubatura. Amen. Reka ndangize kuri kino kintu nguha urugero. Hari ijambo rigaruka cyane muri Bibiliya rivuga ngo gusaba mu izina rya Yesu. Icyo muzasaba cyose mu izina ryanjye muzakibona. Uyu murongo benshi ntabwo babonye amakuru arimo y'ingenzi. Benshi bazi ko gusubira muri no zina ari byo biguhesha bya byiza. Practice kurishyira muri pratique kurisubiramo kurivuga mu izina rya Yesu nkuko tubizi. Ko ari byo bituma umuntu abona bya byiza biva ku Mana, ariko siko biri. Irija aka kajambo karimo ibintu bitatu. Gusaba kimwe n'ijambo mwi n'izina Yesu. Gusaba, demander dans le nom de Jésus. Urumva hano hantu ikintu kirimo? Gusaba mwi zina rya Yesu. Ni ukuvuga harimo amagambo atatu. Gusaba n'akajambo in cyangwa dans mwi n'izina Yesu. Ngire yo kukwereka ikintu cy'ingenzi muri aya magambo. Ikintu cy'ingenzi ntabwo ari ugusaba, nta nubwo ari izina Yesu. Icy'ingenzi nako kajambo in. Dan. In, dan, mwi. Ako kajambo, mwi. Cyangwa in mu cyongereza cyangwa dan mu gifaransa. Niko kingenzi ngiye kubikwereka. Dufate Emmy, umukuru w'igihugu cyacu, arakubwiye ati genda mu izina ryanje. Genda mu Bwongereza. Igihe mperukayo hari amasezerano twakoranye, hari ibintu bakwiye guha u Rwanda. Yes. Ugiye mu izina ryanje. Emmy, ugeze mu Bwongereza. Ugiye mu Bwongereza ugezeyo, ntabwo uzagenda uvuga ngo mumpe bya bintu mu izina rya Kagame. Aho unyuze hose bakwakiriye ubabwira uti mpa bya bintu mu izina rya Kagame. Ntabwo uzagenda usubira mu izina rya Kagame. Kuko wagiye mu izina rye, wamaze gushirwa mu buzima,
buherekezwa n'ibiranga ko waje muri iryo zina. Wowe icyo ukora uragenda ndetse naho uzanyura naho uzagenda. Bazaba bamaze kubwirwa ko haruza kuhagera mu izina rya Kagame, icyo bakora bashyira mu bikorwa ibyo basezeranije. Niki naguha urugero, ni ukuvuga ko ugasanga umwana w'Imana aravunika cyane yasenga akomeza asubira mu rya zina. Kandi Yesu arabivuga muri Mateyo 6:6, haravuga ngo iyo musenga ntimukamere nk'abapagani bahora basubiramo ibintu bimwe babisubiramo. Ni kiro narangiza mvuga kuri iki kibazo wari wabajije. Sinzi naba no turasa n'ubundi nabaza kujya ku musozo w'ikiganiro nyirizina kuko ni ikiganiro kitari burangire nonaha. Okay. Kuko kwa kundi twavuze ngo abantu benshi barapfa. Batamenye umukiza Yesu. Uko iminsi ihita. Niko benshi bapfa. Yes. Tuza kureba abantu dusanga bashobora kuba bataramenye ukuri. Ahubwo baragendeye mu bisa n'ikigare. Ya ibyisuka kuri. Ibyisuka kandi ari ikinyoma. Kandi ari ikinyoma. Atari ko kuri. Pasa uyu munsi iyo turiho turavuga gutya dusa naba nabasa naho ari abo turi kwirengagiza kandi batabigizemo uruhare. Bahawe ukuri kutari ko. Hanyuma kunyungu zande. Kuko byanze bikunze turaza kubonamo turaza kubona iminyungu z'umwanzi washatse gutwara abo bantu. Still bo ntibigeze babimenya. Yeah, bari victim cyangwa bari innocent ba nta kintu bazi. Yes. Ariko barapfa. Ariyo mpamvu turi kumwe muri iki kiganiro. Okay. Cy'uyu munsi niba koko abantu bararezwe nabi bagomba gukura nabi. Yes. Twarebye dusanga impamvu wagize uruhare runini ndanabivugamo mu bana benshi b'abayobozi wigisha ijambo ry'Imana. Ngira ngo n'ubushize turi kumwe abana bizera Colombiere baragutangiriye. Baravuga ngo pasteur barakwibuka kandi bari bakiri abana bato. Wabikoze kubera iyihe mpamvu? Wabikoraga kubera iyihe mpamvu? Ni impamvu yatumaga ugira iryo shyaka ryo kwita ku bajeni cyane bari gupfa. Akanyuma ndibuka ko hari uwo wigeze kwicara wenda ushobora kudurwa urugero ukarudusangiza. Turashaka hano menye ukuri. Okay. Usanze umwana muto ari guteretwa n'umusaza ukuze. Urumva wakabaye ari umurera nka papa we. Sibyo? Aba bose rimwe na rimwe bahurira muri church. Bahurira mu itorero, bahurira mu rusengero, bahurira mu idini, bahurira muri amakoraniro. Sibyo? Hanyuma kandi dukeneye ko aba bantu bagira ukuri. Ariko hari undi muntu uri iruhande kuba twara ukuri. Nacyo turibuze gusoreza pasi. Okay. Wambaje uti niki cyaguteye kumva wifuza kuba hafi y'urubyiruko? Nkuko wabivuze bagiye bantumira kwigisha mu bigo bitandukanye bya secondaire high school. Hari impamvu zitandukanye ariko ngiye kuvuga impamvu imwe. Nuko nari maze kubona ko abana urubyiruko hari ibintu biriho biba mu buzima bwabo bibagiraho ingaruka kandi atakindi kibitera kubera kutamenya, kutagira amakuru nyayo ashobora kubarinda. Nkuko natangiye mbivuga, buri umwana urubyiruko baba bariho bayoboza inzira. Icyo cyanteye kuvuga ko umuyobozi ariho kuko hari uyoboza akeneye umufasha kumenya inzira nziza nyuramo. Nabona rero abo bana bariho bayoba kuko batazi badafite amakuru y'inzira nziza banyuramo. Naguha urugero, watanze urugero rwa Colombiere. Nigeze kugenda kwigishayo noneho umwana aza kumbaza ikibazo, arambaza ati pastor ko biriho bingora kwiga, amasomo arangora
ndumva niyanze sigaye nza ku ishuri numva ntabishaka noneho ndamubaza nti se wabiganiriye n'ubuyobozi aho uteranira kuko afite ahateranira sinaganiriye n'umuyobozi na ya magambo yambwiye yarambwiye ati ntibikubabaze kuko amashuri n'ibyiyisi n'ibyiyisi nta muntu amashuri azajana mu ijuru sanga ubutumwa yahawe n'ubutumwa butari mukuri kubera iyi mpamvu namuhaye urugero muri Mateyo kabiri batwereka ba bantu babonye inyenyeri bari abantu babo inyenyeri nibwo bamenyekanishije inkuru nziza ko Yesu bagize uruhare mu kwamamaza inkuru nziza ko Yesu yavutse bari abantu bari bafite ibintu bari bafite amakuru abamenyesha ko hari umucunguzi uzaza gucungurisi icyo ni kimwe icya kabiri bari barize basobanukiwe nabo muri kino gihe bita astronaute bari yabohereza ibyogajuru bari basobanukiwe iby'ikirere noneho bariho bagenda bareba impinduka babona impinduka yabaye bafata byasezerano barihuza n'amakuru bafite mu bumenyi busanzwe bamaze kubihuza batangira kubaririza bifuza kumenya aho umwami yavukiye mufasha mu kumwereka ko Imana ishigikiye ko abantu biga bagasobanukirwa ubwo n'urugero Musa icyatumye Musa Imana imukoresha mu gutanga amategeko agaidinga Israeli ayobora Israeli kuko buri ya Israeli yagiye mu mahanga yisanga yamaze kwandura imico y'abanyamahanga Imana ikoresha amategeko yayo ikoresheje Musa kugira ngo abanyisiraeli bave muri uwo mwanda icyatumye Imana ikoresha Musa nuko Musa ubuzima bw'urugendo yagenze yisanze muri Egiputa kandi buriya muri Egiputa niho hari civilisation ibijyanye no gusoma no kwandika yakuriye muri ubwo buzima bituma amenya gusoma no kwandika Imana ikoresha bwa bumenyi kugira ngo isohoze umugambi wayo wa mwana mufasha mu kubimwereka naratunguwe nyuma y'amezi abiri n'igice arampamagara arambwira ati pastor uziko nyuma yo kuganira kwanjye nawe ntabwo nkirenga muri batanu ba mbere ku ishuri sigaye numva ndyohewe n'amashuri kandi numva niga bitambira umutwaro ndiho niga mu buryo numva bitakira umutwaro numva ari kimwe mu bintu byiza Imana yampaye nifuza gupfusha ubusa so ni kiro na tangaho urugero ku kibazo warumbajije ngendeye kuri la Colombia urabona nk'uwo mwana ubuzima bwari bumushaririye bwari bumubihiye bitewe nuko atarafite amakuru nyayo ya hanyuma iyo urebye bene aba bana uburyo baravutse n'uburyo barakuze impamvu yabaye yatumye uwo mwana agera ku rwego rwo gutekereza gutyo no kumva ari mwiyose ni imibereho y'iwabo ni ibyo yabonaga iwa kwa se na nyina actually umvaga impamvu ari hari impamvu zitandukanye zibitera amakuru nabonye nyuma yo kubana n'aba bana n'imiryango yabo kimwe dufite ikibazo kino gihe kubirebana n'uburere ababyeyi baguye mu mutego bashakira abana babo ibintu ariko nta mwanya bababonera kandi umwana akeneye inararibonye y'umubyeyi akeneye inama y'umubyeyi akeneye umwanya w'umubyeyi muri uko kutabonera umwanya umwana kandi umwana twabonye ko ari hayoboza inzira wa muyobozi ntahari yamusigiye ibintu ni ukuvuga umwana ajye neza yige ku kigo cyiza yambare neza ni ukuvuga yamusigiye ibintu kandi ibintu ntabwo ari byo bizamugaye ntabwo ari byo bizamuyobora ya nzira nziza ikizamuyobora ya nzira nziza ni wa muyobozi ari we mubyeyi abo bana rero baba bafite uwo mwana iwabo n'abana bafite ubushobozi kuko ntabwo ari abantu benshi mu Rwanda umwana arangiza koga imodoka ikamutwara ku ishuri
hageze gutaha imodoka ikamutahana kandi la Colombier ni kigo kita gihenze mu bigo bihenze nabana iwabo bafite ubushobozi bisobanura ko uko gusharirwa n'ubuzima suko yarabuze ibintu byari bihari ahubwo yarabuze ikingenzi nico mu gifaransa bita avoir tout sauf l'essentiel kuba ufite byose ari kukabura ikingenzi cy'agakiro. Ya hanyuma wenda hari kamwe nene navugubitsemo mbere yuko tubarekura ngo wenda mujye gutegura inyigisho zizasa naho zikurikira ibimburirwa ry'uko kuri kuko dukeneye impamvu turi hano impamvu twivuna tukigora tugakora ibi byose no kugira ngo dutange umusanzu wacu dufite abakozi imana batandukanye mukomeza gukurikira ndabwira abadukurikiye impamvu ni iyi nuko tugira ngo dutange umusanzu kwe gutanga tukiriho tubishoboye bura wenda hari ubwo imana izakubaza ibyo yagushizemo nange kambaza iyi kamera icyo nayikoresheje birumvikana hari agatestimony gato nigeze kumva kabaye gatuma nkukunda cyane umwana muto w'umukobwa ahuye n'ikibazo kandi nta kundi kuntu yabubigenze akugisha inama ariko hari ikintu yarakuzimo kugira ngo akunde kukugisha iyo nama pasa wenda dusoza karatwigisha iki yagenze gute navuga muri make iyi nkuru ni umwana yiga kuri kaminuza noneho umugabo kuko yarazinanye na se w'umwana atangira gushakisha uburyo yagira ubucuti n'uwo mwana w'umukobwa ariko abishyize mu nyishusho yuko akunda umwana akunda umukobwa ariko ni gwa rukundo nabyita ubundi bajye umuntu avuga ngo sorry ujya tujya tumva abantu bavuga ngo giye nkunda inkoko nkunda inyama y'inkoko urukundo rw'uwo mugabo nuko ndugereranya kuko byose hakoresha ijambo urukundo iyo umuntu abonye inkoko bayibaza aravuga ati giye nkunda inkoko ko arashaka kuyijya uwo mugabo rero yabishyize mu ishusho yo gukunda umwana ariko yashaka kumurya ntabwo ari urukundo giye maze kubimenya nabimenye kuko kubwa impamvu zibiri icyambere uwo mwana yagiriye ubuntu bwo kumenya Yesu ntabwo yarafite uwo mugabo yaje mu ishusho imwereka ko muzaniye urukundo ariko nimwe bibiri ivuga ngo kwambara uruhu rw'intama ariko uri kirura urisega uwo mwana rero yagize ikibazo gikomeye ariko agirirwa amahirwe yaramaze kwizera Yesu buri iyo umenye Yesu hari ikintu bikuvanamo kurarikira ibintu biri materials kuko nibyo benshi bashukisha ababana niyo mpamvu mu mutima we ntabwo yakiri ibyo umugabo yamubwiye ariko yisanga mu kibazo gikomeye kuko umugabo buri gihe musaba kumusura uwo mugabo yari inshuti cyane ya papa w'umukobwa umubyeyi w'umukobwa bari inshuti cyane noneho kenshi akanabimusaba sahari igihe yabasuye akavuga atari kuza nsura ryari icyabaye umukobwa yisanga hari ikibazo ntashobora kubwira se icyo umugabo agamije ko yari yarakimenye yes kain guceceka uwo mugabo amutesha umutwe buri gihe amusura ku ishuri ama message amwandikira none umwana angisha inama arambwira ati nabuze igisubizo abisobanuriye ndamubwira nti it's okay uzamubwire kuzamusura tuzajana dupanga gahunda yo kuja kureba wa mugabo ariko uzacicika ntuzayimubwire uburyo twabipanze twagiye iwe mwira umwana yarafite ubwoba ndamubwira nti nituhagera uzafata ijambo umubwire ya magambo umubwire uti wangaragarije urukundo ndabigushimira ariko nifuje kugira inama pastor kuko ni umuyobozi wanjye numva nifuza kumenya icyo bitekerezaho noneho uhita umubwira ko nta nama nakugiriye nifuje gutanga inama turi hamwe twese uhita umpa ijambo nuko twabikoze twasuye wa mugabo tugeze iwe araza yinjiye
agwa mu kantu kuko ambonye yarazi kuhasanga umukobwa gusa. Noneho yicaye nibwo umwana yafashe ijambo abisubiramo kwa kundi twabivuganye ahitamo ijambo ampa ijambo nabaje ibibazo bitatu wa mugabo. Naramubaje ntese muri kino gihe nindurera nindurerwa. Ikibazo cya kabiri naramubaje nti kuko yari umugabo mukuru navuga ko ashobora no kunyita umwana we. Yes uwo mugabo ndamubaza ntese nkanjye nk'umuhungu wawe numurage unsigiye urambwiye uti pasta mwana wanjye nugira urugo n'abana uzitware nkanjye kuko uwo mugabo afite urugo guyiwe afite umugore n'abana bari kumwe ubwo bo baba hanze baba US ariko we yagumye ino. Noneho ikibazo cya gatatu cyari ikibazo kivuga ngo nk'umubyeyi w'umwana w'umukobwa ese uri mu bafite gahunda yo gusenya ejo he hazaza cyangwa uri mu bafite gahunda yo kubaka ejo he hazaza heza. Byari ibyo bibazo bitatu namubajije. Yaracecetse areba hasi ubona yabuze uko avyifatamo n'aya magambo namubwiye ndangiza naramubwiye nti uri mu banyarwanda bake bize amashuri menshi ariko hari ikintu binyeretse ko amashuri atanga ubumenyi adatanga ubwenge. Yobu 28:28 haravuga ngo kumenya Imana ni ubwenge kuva mu byaha niko kujijuka. Warize uraminuza wahawe amakuru menshi wuzuyemo ubumenyi ariko nta bwenge. Ubwire uwo musaza ya turangije ndamubwira nti wakoze kutwakira tugiye gutaha icyo nagusaba nifuza ko udutware utudepose udushyire muri gare aho bus ziri ndafata bus umukobwa afate bus atahi wabo sinifuza kuntahana nyuma mutahane kandi ibi bintu birangirire hano ntibizongere. Byaranshimishije ko nyuma y'iminsi ibiri umwana tubonanye yenyeretse message yamwandikiye wa mugabo yari message ivuga ngo wakoze kuko wimuye umusozi nize amashuri menshi ariko isomo ry'uwo munsi ryankomereye cyane. Ndafashijwe. Inyigisho y'ubutaha uzahere kuri icyo cyanditswe. Abantu benshi bafite ubumenyi ariko babuze ubwenge. Pase reka tubashimire mwakoze cyane ariko twamenye ko mufite igikorwa cya fundraising muri Sheltadem NGO yitwa Sheltadem. Gikorwa gute kiri gutegurwa gute mbere yuko tubasezerere? Urakoze Emi nakivugaho gato. Ni igikorwa nanjye namenye binyuze muri radio y'igihugu radio y'u Rwanda. Ni ikiganiro cyabaye bagisobanura icyo gikorwa muri make n'abana b'Imana bishyize hamwe bagenda batoragura reka mbyite gutyo nubwo bibabaje abana umwana w'uruhinja bajugunye ku isoko hari umwana batoye ku isoko ya Kimironko bamujugunyeho hari abo batoye ahantu hatandukanye barangije ba bana barabafata babashyira hamwe batangira kubitaho baravuga bati reka tubahe icyo dushoboye tubabera ababyeyi barabakurikirana muri uko kubakurikirana shima Imana kubw'ubuyobozi bwiza umukuru w'igihugu yamenye ibyo abo bantu bakora arangije abaha ikibanza Bugesera barubatse bubaka ahantu abo bana bigishirizwa bariga ubu bafite bamwe imyaka 6-5 bariga kandi bigira ubuntu narahageze haranyigisha ndeba ubujye bo bana aho bavuye n'ubuzima barimo kubona barashizwe ahantu habarinda ahantu habaha icyizere cy'ejo hazaza numva binkoze ku mutima mpitamo kuba reka nkoreshe ijambo umuvugizi w'aba bana mu kubashakira inkunga
aho icyo kigo bifuza kubaka primaire amashuri abanza impamvu nuko abo bana iyo barangije muri maternelle mu kibura mwaka babohereza ku bindi bigo noneho basanze abo bana bahinduka kuko iki kigo shelter them kibigisha harimo amahame ya Kristo bifuza ko abana bagira ubumenyi bwubakiye ku bwenge bwubakiye ku kuri kwa Kristo iyo rero babohereje ku bindi bigo bibagira ingaruka ugasanga abana batangiye kugira imico mibi gutakaza bwabo rero yese niko gutekereza baravuga bati reka twubake primaire amashuri abiri aba bana bacu barangize muri maternelle hano bahite bakomereza muri aya mashuri yacu kugira ngo bagira ubuzima bwubakiye ku mahame ya Kristo maze kubimenya numvise nifuza kubimenyesha abanyarwanda kuko kino gihugu kirimo abantu bagira umutima muzima bagira urukundo kubimenyesha abanyarwanda kugira ngo buri muntu wese yumva yagira uruhare mu gushyira itafari kuri ejo heza hazaza habo bana ahabwa urubuga ahabwa umwanya numva muri make nicyo navuga turiho dukora igikorwa cya fundraising kigamije gushaka inkunga yo kubaka ayo mashuri abiri uwifuza kuhasura uwifuza kumenya amakuru arambuye biremewe kuhagera ukahareba ukabona abo bana mu gakina ukabasengera ukabana nabo ni igikorwa kizima kandi kugiramo uruhare waba ukoze umurimo mwiza Imana ibahe umugisha twitegure kuzajyayo karibu cyane mu karere ka Bugesera mu murenge wa Nyarugenge Yes, okay hanyuma turibuze gushyiraho contact wakenera ibindi bisobanuro yababaza Yes Imana ibahe umugisha hanyuma twizere ko gahunda twihaye yo gusana bakomeza gusigasira ukuri mu ijambo ry'Imana agacuye no mu burere tuzakomeza kuyigeza ku bantu nkuko Imana yabiteguye ibinyujije muri mwe reka rero tubasabe musabire umugisha cyangwa se inkomezi kuri iki kiganiro hanyuma tugane ku musozo Pastor Clara reka dusenge kandi ndashimira Ihumure TV ndashimira n'aba dukurikirana bose reka dusenge Uwiteka Mana ndagushima kubw'urukundo rwawe n'ubuntu bwawe uri Imana y'urukundo nk'uko ubivuga mu ijambo ryawe uru rukundo hari byinshi bitwereka kuri uru rukundo tuvyuka waduhaye ibyiza byinshi tutagusabye urugero waduhaye izuba bituma dukora amagahunda atandukanye uduha guhumeka uduha byinshi tutarondora ni kigaragaza ko uri Imana ikunda hari benshi bakumenye nk'Imana itera ubwoba Imana yica bitewe n'amakuru atuzuye cyangwa amakuru afuye yatanzwe nkuko twabivuze ubutumwa bwawe ni inkuru nziza ndasabira abatwumva bose kumenya inkuru nziza kugira ngo ibahe kuruhuka mu mutima uwihebye imusubize mu ibyiringiro ubabaye imusubize mu munezero ukitse intege imusubize mu imbaraga kuko ni inkuru nziza wazani isi inkuru nziza iyi nkuru nziza igere kuri bose bayigenewe igere ku kiremwa muntu iyi nkuru nziza igere mu ngo ahari ikibazo ahari gutandukana hasubira ubwiyunge ahari kuvugana nabi haba uburwaneza habituze haba umunezero haba amahoro ndagushima kubwaka kanya ushirwe hejuru uko bikwiriye ni mu izina ryawe gira Yesu amen.